kumutekerezaho cyane no kuba twamushaka tukamubona kubera ko umwanya noneho uhari. Hanyuma kuri Kayiranga Baptiste ni directeur technique koko, kuri ubu ngubu afite inshingano zo kugumana na ekipe y'abato ya Lyon Sports, niyo yarari kugerageza gutoza kandi umusaruro wayo turawubona. Imikino ya gicuti iyo kipe ikina turayibona, ndetse murabizi ko na Ferwafa ari championnat y'abakinnyi bakiri batoya igiye gushyiraho. Ku kuyishyiraho rero bizatuma n'ikipe yacu igaragara nta kibazo na kimwe kugeza uyu munota. Kayiranga Baptiste afite kuko ni umukozi wa Lyon Sports, kandi abakozi bacu nyine bagendera mu murongo ikipe yabahaye, ndetse n'amasezerano bagiranye. Nibwira ko nta kibazo gihari, ni directeur technique wacu ushobora kugira inama ubuyobozi, ndetse akaba yabikiraro gihuza staff technique ndetse na komite nyobozi, ariko by'umwihariko noneho akaba afite inshingano ubu ngubu twamushinze cyane kuba yajya muri academy yacu. Nibyo arimo kandi turabikurikirana tubona bikora neza. Kirasa ntabwo yakomeza kuba umutoza mukuru kuko nta nubwo ibyo byangombwa bifite. Ndumva ari standard federasiyo y'umupira w'amaguru yacu yashyizeho ziranga umutoza mukuru ugomba kuyobora ikipe mu cyiciro cya mbere. Gusa icyo nagarukaho wenda cya mbere cyangwa cyihutirwa ni uko twari dufite imikino myinshi, dufite n'umwanya muto ku buryo twihutaga, ku buryo byari binagoye no guhita tubona umutoza. Nk'uko nabibabwiye, umutoza ntabwo ari ikintu ujya muri butike ngo utoragure. Umutoza uramurambagiza rimwe na rimwe mukumvikana, mukagira ibyo muhurizaho, ibindi ntibihuze. Muri uyu mwanya hari abatoza twarambagije, ndetse hari n'uwari waje i Kigali ariko aza kuhita abona indi offre iri hejuru y'iyo twamuhaga, yari yanemeye bituma agenda. Aho ngaho duhita dushaka plan B. Ubu turi kuganira n'abandi batoza bagera kuri batatu dushobora guhitamo umwe mu gihe kitarambiranye. Rero kubera ko tubonye aka karuhuko k'ikipe y'igihugu byanze bikunze, turaza kubatangariza umutoza ugomba kuyobora ikipe ya Lyon Sports mu mikino iri imbere. Ariko ku rundi ruhande ntabwo navuga ko Kirasare azaba umutoza mukuru mpaka shampiyona irangiye, kuko na federasiyo ntabwo ibyemera kuko hari ibyangombwa adafite.